bose mani inzara twishe turi gukorana n'amafaranga tukabura nico twagaha tugakubita n'umushumi munda gukabura aho gwafata hejuru y'inzara rwose iratwishira. Twebwe abanyarwanda twitegure gufunga mukanda. Niho kwitegura inzara kugira ngo ipatara wambaye itagwa hasi kubera ko washonje. Unafunga mukanda. Urabyumva? Murashonje cyane. Nkubyo nuko turi kuryama bugaca. Uwo gutamirejo ejo bundi. Nukuri. Umaze iminsi ngahe? Mishi. Nabo temeye tuzi nkaza mu buriri. Nukuri ko kandi nukurimo kujya ngo nibicogo. None shigeza ngo ko bicufaza kandi hano dufaranga kandi shishwe no kuyakorera. Nkubyo ngo shuko ryama koko. Turi gusaba kugira ngo mudukore ubuvugizi aho bishoboka naho bidashoboka mudufashe. Aho abantu kuko rwose byatuyobeye. Ibyo avuga nukuri. Inzara irabuze ubuhuha pe. Kandi abasangiye ubusa bitana ibisabo. Mu by'ukuri nubwo mwumva abaturage dutaka n'abayobozi bacu baratatse pe. Gitifu yaje ahangaha baranditse impapuro aragenda arazijyana agira ngo arebe ko natwe hari icyo batumarira, ariko na gitifu nawe nta bushobozi yagira wenyine, keretse leta idufashije bakaturwanaho. Iki mubona surubuto yewe nta nirindi zina gifite uretse kuba abaturage bakita umutanga. Bavuga ko ngo kera kirandaranda ariko kuri ubu abaturage ngo ntibari gutinya kugiteka. Ubusanzwe bavuga ko cica nta muturage uba wemerewe kugiteka, ariko kuri ubu ngo bari kugiteka bitewe nuko bari kubura amerekezo n'andi mahitamo. Iki kintu muri kugiteka rwose mudamu yagisoromye agiye kugitekera abana, abonye ko kitaribwa ajya kwiyahura. Yagiye kugitekera abana ashyira mu nkono ashyira ku ziko, abonye ko kitaribwa aravuga ati kanjye kwiyahura abana banje badapfa mbareba, ahita agenda nyine nuko byagenze. Iki kirica ubusanzwe kiri ubu tuvuga ngo rurinda abaturage murashonje. Inyama nazo ziri hejuru zajya zirya abantu basanzwe bafite amafaranga. Byarahenze ahubwo n'abajuru baratuzengereje, n'udufite abajura baradutwara kubera inzara. Ikintu kiriho ubu ngubu n'uturayi natwo n'igihe gitoya, kimwe n'ibigori nabyo ahantu babihinze mu gishanga, ubwo nabyo n'igihe gito. Ubwo rero ugasanga iyo tugeze ku isoko ubwo aba ari inzara, kuko n'ubundi niba twateganyaga umusaruro uhagije ntitubone. Ubwo tutabivugaho ariko turakene. Urubyiruko rw'u Rwanda, we are damn broke. Look at me, I look good, right? Ndasa neza, I look presentable. Ndamutse ngiye mu mujyi w'abana w'umujyi watangira ngo sister ngo wanteje imbere, you know. But guess what? On my mom mfiteho truas 100-200 ibiceri 300. Do you know the type of phone I'm using? But I'm hella broke. This is a thing government if queer addressing more, because we are broke but they don't see it. We are guys, turakennye ntimukatubone dusa neza. We are broke and cooked and everything bad. Urubyiruko rw'u Rwanda turakennye. Reka tubasuhuze umugoroba mwiza, nkora mutima za Radio Imbaraga z'ukuri namwe abanyarwanda aho muri hose. Abari mu Rwanda turabashimiye ku butumwa buri gihe muhora mutwoherereza n'ibitekerezo bidufasha kunoza ibiganiro tubashyikiriza. Abari mu bihugu duturanye cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, namwe tuzi ko cyane mu ntara y'Uburasirazuba, tuzi ko mugira muri bibazo ufite, abafashe bugwate akarere kanyu, babashyizeho ikiboko, babashyizeho ubwicanyi, babashyizeho ingoyi. Mwihangane nta joro ridake. Reka tubageze ibiganiro byacu by'uyu munsi. Turi kuwa mbere tariki 2 Gashyantare 2026. Nkuko abari kuturebera hari amashusho mu bireba, ni giyewe Aloyize Simpunga bibateguriye kandi ugiye kwibagezaho. Nta bundi gihe nyine mfite abatumirwa, kuko ingingo tugiye kuganiraho ni ingingo yo gutabariza, ni ingingo yo kuvuga akarengane abanyarwanda barimo. Abatumirwa rero natumiye barimo Bwana Joseph Matata musanzwe muzi, ni umuntu usaziye mu bikorwa byo guharanira uburenganzira bwa muntu, kugira ngo aze kuduha umucyo
ku bikorwa abanyarwanda bari gukorerwa by'akarengane bashimutwa. Bwana Joseph Matata, tuguhaye ikaze mu biganiro byacu by'umugoroba. komera ndagushuje kandi gushimira ko abantu be muri kiganiro. Ntumije mon frère Niyibizi Michel hano, kandi tushuje n'abakunzi ba radiyo Imbaraga z'Ukuri. Murakoze. Nise tugushimiye kuba wigomwe uyu mugoroba wawe. Turi kumwe rero nkuko mumaze kubyumva na Bwana Michel Niyibizi, nawe so bwa mbere ageze kuri kinyamakuru. Nawe yari ugutabariza abantu bakandamijwe, abantu barengana, nawe akenshi atugeraho tugafatanya tukabatabariza. Reka nawe tumuhe ikaze dutangira ikiganiro. Bwana Michel Niyibizi, karibu ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba. Murakoze Bwana Louise Simpunga, bamwantumiye kuri radiyo. Nkunda izina ryayo Imbaraga z'Ukuri, kandi koko akenshi ibiganiro binyura kuri radiyo nkunda ko byishingikiriza ibimenyetso bifatika, cyane cyane nka uriya mutangira muvuga ku kibazo cy'inzara, kuko ni bigaragaza ko mu Rwanda hari inzara. Iyo mutabariza abantu mutanga ingero zifatika, kandi ukuri rero guca mu ziko ntigushya. Ndagira ngo ngushimire rwose by'umwihariko kuba warahisemo ririya jambo, iriya nyito y'iradiyo yawe. Nkaba nshishikariza rwose abantu kujya bayikurikira niba bashaka ko kumva ibiganiro bishingiye ku kuri. Uyu munsi rero ndagira ngo ngushimire ko wantumiye, kandi njye nifuzaga ko ukuntumira kandi uko nabyifuje niko byabaye, kuko bya kenshi nzajya ngutumira kenshi. Wenda kuri uyu munsi ho rwose nawe yakuntumiye kenshi nta kibazo, mfite akanya. Ariko kuri uyu munsi kuba wantumiye ngenda byishimiye, kuko ari ingingo nshaka ko nanjye ngira icyo mvugaho. Atuka ndashishikariza rero n'abantu kujya bumva iyi radiyo, kuko hanyuraho ibiganiro bifite ishingiro, bifitemo ukuri, kandi akenshi byamagana akarengane kabangamiye Abanyarwanda. Urakoze cyane. Nawe tugushimiye nyine kuba wigomwe ibyo warimo. Ni hagati mu cyumweru, imigoroba umuntu abaruhuka ibyo yirimo mu munsi, agira ngo aruhuke azatangirana akabaraga bukeye. Ariko uyu mugoroba muhariye Abanyarwanda kugira ngo mubafashe kumva abarengana kandi tunabatabariza. Urakoze Michel kubana natwe. Uyu munsi tugiye kuvuga abadukurikira umunsi ku munsi. Muzi yuko twari hano kuwa gatandatu, yewe na Bwana Joseph Matata twari turi kumwe dutabariza umunyarwanda nawe ufite ibibazo bikomeye cyane. Bafashe baramufunga, nta wundi woni barafinda Sekikubo Fred. Bafashe baramufunga, yewe n'abanyamakuru bamuhaga mikoro ngo akore ibiganiro nabo barabafunga. Abatarumva icyo kiganiro musubire inyuma mujye ku rubuga rwacu mucyumve. Nabyo twabwiye leta icyo twari dufite ku mutima, kandi n'icyari gikwiye gukorwa. Ntabwo gufata Abanyarwanda kubahoza ku ngoyi nk'imbwa ntabwo ari byo. Ni ibintu cyane cyane ko ntacyo baba bakoze. Twarabigaragaje n'ibimenyetso ko nta mpamvu yari akwiye gufungwa. Cyane cyane abo banyamakuru twarabavugiye, twarabarengeye, kuko tugaya n'abanyamakuru yewe barimiye kwitaka abo bene wabo bafashwe, kandi nta mpamvu. Barafinda tuvuga ko ari umunyakuri, ko ari umuntu uvuga ibyo ukuri abandi badatinyuka kuvuga. Umunyamakuru agomba kujya gushaka ukuri. Arakoze Michel wavugaga ati izina ry'ikinyamakuru cyanyu. Umunyamakuru agomba kujya gushaka ukuri, ntabwo agomba kujya gushaka abavuga ibinyoma. Niba rero abo banyamakuru bandi bajya gushaka ibinyoma leta bayabagaburiye, ntabwo ari byo, ntabwo ari abanyamakuru abo ngabo. Ariko abagiye kwa Barafinda bagiye gushaka y'ukuri, abo nibo banyamakuru. Ntabwo rero bakwiye gufungwa nabo ngabo bandi bakuru muri ibinyuranye n'umurimo wabo.
ako karagaciyemo tugaruke ku mpamvu tugarutse uyu mugoroba tuvuga tuti tutabariza undi munyarwanda. Turatabariza undi munyarwanda we waburiwe irengero washimuswe. Hano iyo tuvuga imbaraga z'ukuri nuko aba ariko tuvugisha kandi tugenderaho. Yashimuswe, umuryango we wamushatse ahantu hose wamubuze, ku buryo n'ubu abo dukorana ikiganiro kije gitinze kubera ko twari tugishaka amakuru y'imvaho ku gushimutwa k'uwo muntu. Ni ikintu rero gikomeye ku buryo tugomba kubivuga kandi bikiri mu maguru mashyashya. Umunyarwanda wari umaze iminsi nawe avuga ukuri ni Jean de Dieu Ihoraho Habona, akaba yaramaze imyaka avuga akarengane ke n'akabagenzi be. Ntabwo yikunda, ntabwo yavuga akarengane ke nyine nubwo yari mu barenganywa, ariko yavugiraga n'abandi bahuje akarengane. Jean de Dieu Ihoraho Habona ni umuntu jewe nari nzi ko n'ubundi mbimenya nabimenye ejo mu gitondo, ariko none nabimenye ejo bundi nijoro. Ntabwo rero ibyo byantangaje, nasaga n'ubyiteguye kuko imikorere ya leta y'u Rwanda asanzwe nyizi. Amagambo yari amaze iminsi avuga nayakurikiranaga. Ntabwo rero byantangaje kubona bamufasha kuko leta y'u Rwanda nikora ntabwo ishaka abantu bavuga ukuri yuko bakomeza kwidegembya. Bwana Joseph Matata, nawe ndibaza yuko bitagutangaje cyangwa se bitagutunguye. Ihoraho Habona basanzwe bamugendaho, nubwo ajya kureba umwana we mu ishuri ry'Irurindo, ngo niho umwana we yigaga, uwo yaragiye kureba ko afite abana benshi. Ihoraho Habona nta nuzi niba yarageze no muri gare ya Nyabugogo. Urabona yaratuye ahantu yagomba gufata bisi imugeza muri gare ya Nyabugogo. Nta uzi aho bamushimutiye, ibyo byose ntigeze agera ku ishuri ry'umwana. Ayo niyo makuru, kuko hari uwagiye kureba ku ishuri ko nibura yaba yarahageze wenda bakamushimuta agaruka, ntabwo yigeze ahagera. Rero ni ukuvuga rero yuko bahora bamugendaho. Uzi ko Kagame aho kugira ngo yubake igihugu ahita yirirwa ashyiraho bamaneko, abirirwa baragiye Victoire Ingabire kera kiri mu rugo rwe, ugasanga nk'abantu 20 bose biba baragiye umuntu utagira icyaha gusa, kubera ko Kagame nta kandi kazagira mu mutwe we, nta kintu amariye igihugu uretse kwirirwa atoteza abaturage. Ubwo rero Ihoraho Habona nawe agomba kuba afite abantu bamugendaho tutazi umubare, noneho bakaba barahisemo kumushimuta ejo babonye wenda akoze urwo rugendo, babaneka n'amatelefone bumvise wenda avuga ati nzagira Rurindo. Bati ubwo azagira Rurindo reka tumushimutire mu mayira, amere nk'uko Professeur Kofi, muramwibuka wa mwana wari ufite chaîne bajyaga avuga amakuru yo muri Congo, nawe waje kuburirwa irengero bakavuga ngo yagombaga kujya niba ari Musanze, ntiyigeze agerayo, nawe yaburiwe irengero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi. Aba rero nkeka ko ariyo mikino yabo bamenyereye yo gufata abanyarwanda nk'ari ibicucu, byo kuba barabasuzuguye. Umunyarwanda nta gaciro afite mu gihugu cye. Kubona ufata umubyeyi nk'uyu ufite abana n'umugore ukamunyereza nk'aho ari urushinge, ni ikibazo gikomeye cyane. Ubutegetsi bwacu bucyuye igihe, bwari bukwiye kwikura mu nzira, abaturage batagombye kubuhirika kuko ntacyo bukibamarira uretse kubatesha umutwe gusa, nta kindi. Ari inzara yarabamaze, urabibona. Hari n'umuturage bari wariyubakiye baraza bakamusenyera, barangiza bakanirwa no kumwishyura kubera kuko abandi bantu bose bakora mu bugegera batajya biba gusa, ntibatekereze no kugura ibyo bagomba ku. Ibi bintu bimaze gukabya no gutera isoni n'iseseme. Tumaze iminsi twumva ukuntu basahura muri Kongo, bitwa ko ngo bagiye ngo gufata ako gace no kubohoza ngo gutabara abantu bo muri Kongo, warangiza ukiba na godoro izakora imihanda, ukiba imodoka, ukiba abaturage, ukiba n'ibya leta byose. Uyu muco ni umuco bwoko.
njyewe nkeka ko ibi ari ukorora ingegera ubundi barazikurikirana bakazifata bakazishyira muri gereza. Ntabwo mbona iyi leta ariyo kuvanga abantu baraganira nayo. Umuntu aganira n'umuntu ushyira mu gaciro, ntawe uganira n'umuntu ufite ubugegera nk'ubu ngubu. Urumva kuva ejo abantu bamenye ibyahora habona njye nabimenye umunsi mu gitondo, abantu bose barababaye. Ubu urubyiruko narwo rumaze kubishyiraho, none rumaze kubishyira ku mbuga zabwo, mbibonye babishyizeho none mu ma saa 2 y'ijoro, kuko nabona nababwiye ntibari babizi. Nanjye aho nabimenyeye nagerageje kubwira abandi bantu, nandika no kuri iyo telefone. Nasanze inomero ye nayirebye nsanga aheruka kuri WhatsApp ejo saa 3:29. Ni ukuvuga ko yaherukaho agiye, ni ukuvuga ko bamufashe hakiri kare. Niko ndebye kuri telefone yanjye ndeba inomero ze igihe aherukira kuri WhatsApp saa 3:29. Ni ukuvuga ko bamushimuse icyo gihe, akaba ba nyir'ubwite ndavuga bene nyina, dufite n'ikibazo cy'uko umugore bayihora habona kuva nyine bamufungira umugabo akamubwira ngo nagurisha imodoka acuruze. Ubucuruzi nabwo bakabusenya, nkuko akunda FPR isenya abacuruzi bose ikabica ikabasenyera. Kuva nawe umugore nyine bamutera gatarina y'ubwo bugizi bwa nabi bwa FPR. Ni leta ntawamwibye, twakunda ufungura iduka bakagutesha umutwe ku buryo uza guhomba nyine. Muri make rero umudamu we ameze nk'uwitereye umutwe, nta komunika ntavuga. Ni ukuvuga ko abagomba kwirukanka ku kibazo cyayihora habona ni abandi bantu bashoboye nyine kugira ubutwari bwo kubikora. Umugore ameze nk'uwapfuye ahagaze. Ibyo nabyo ni leta tubikesha, ni leta y'abicanyi ya Kirumbashi. Numva naba mpagarariye aho ngaho, mfite agahinda kenshi rwose, avugana umubabaro n'uburakari bwinshi. Ibintu bibabaje cyane. Umuntu uramwibye umutungo we, none ugeze n'igihe umwiba ubuzima bwe. Urakoze cyane Bwana Joseph Matata. Nta kababaro cyane cyane ku mirimo y'umugabo mu rugo yari asanzwe akorera abana be, akorera urugo rwe, itagira umuntu wundi uzaba. Ikindi ni uko uravuze mu kanya uti bari basanzwe buriya bamugendaho. Ntabwo ari ukubikeka, nibyo, kuko mu kanya numvaga amagambo ya mukuru we Kalisa yabwiraga Eric Bagiruwubusa, amubwira yuko n'ubwoko bw'imodoka n'abantu abamubwira ati turabazi, kuko birwaga bamukurikiye. Ntabwo ari ugukeka rero ko buriya ngo buriya bari basanzwe bamugendaho. Nibyo, niko bakora. Bwana Michel Niyibizi, nawe uri impirimbanyi yanga akarengane, iharanira ko abanyarwanda bagira ubwisanzure. Ibi bintu leta y'u Rwanda imaze iminsi yikurikiranya, ngo barafinda kuwa 4 niba ntibeshya, nguyu Jean de Dieu ihora habona ku wa 6. Ibi bintu leta y'u Rwanda yageze ku kigero kigomba guhagarara, kuko nikidahagarara abanyarwanda bose bari mu kaga. Urakoze Aloys kumijambo. Nagira ngo mbanze nibutsa abatwumva uwo Jean de Dieu ihora habona wari we, uko ari umwe mu baharaniye ko abasenyewe Kangono na Kibiraro babona ingurane ikwiye nk'uko biteganywa n'amategeko. Yakomeje rwose kurwana inkundura, bamujyana bamushyira muri gereza, nyuma avamo, ariko ntabwo yatinye gukomeza kuvugisha ukuri kugeza noneho aburiwe irengero. Ngira ndakeka ko abantu bumvise amagambo yavuze ku imbarutso ya demokarasi,
ndetse no ku iradiyo ya Eric bagira ubusa, akomeza kwibutsa ko kiriya kibazo kizwi kuva kera ko igitegerejwe ari ubucamanza, ari ubutabera, ariko yerekanye ko n'ubutabera butabaho mu Rwanda. Yavuze ijambo rikomeye agira ati abantu baravuga ngo Perezida Kagame ntabwo azi kiriya kibazo. Mu ibyo biganiro yagiranye uko ari bibiri, yerekanye ko kiriya kibazo Kagame akizi, ndetse ko ari no mu badashaka ko kimenyererwa umuti, kuko ari mu bashaka hari ahantu, nk'uko mugira ngo abantu baribuka ibyo Kagame yavuze avuga ngo ahandi barasenya, barayiza gusenya abantu bakabajyana n'ibyo bitaka muri ndatingatinga byose bakabijyana, ngo noneho mu Rwanda ngo babagirira impuhwe bakababwira ngo nibasenye bahave, ngo izo ni impuhwe. Aloyizi n'abandi batwumva, iriya leta ya FPR yimakaje ikinyoma n'ubugome. Ibyo bintu uko ari bibiri kuva yatera intambara muri 1990 mu kwezi kwa 10 muri 1990 kugeza ubu ngubu, ntabwo FPR irangwa n'ubugome, irangwa n'ikinyoma, ku buryo rero iyo kuvaho yafatiye Kizito ikabisha ku mugaragaro ko yiyahuye, kandi bazi neza uko bamugenje, uko bamwishe, kuvaho bavuga ko Victoire Ingabire ari umujenosideri, ari bakorana FDLR, ibyaha byose bamuhimbiye, kandi byaragaragaye ko ari ibyaha bamuhimbiye kuko inkiko zamuhanaguyeho ibicyaha. Kubona ejo bundi bamusubizamo kubera ko bategeka urukiko rutegeka parike ubugenzacyaha ngo bujye gukora ankete, kandi bivuze ko binyuranyije n'amategeko, n'ejo bundi bakaba barabigaragaje ko binyuranyije n'amategeko kugira ngo bamufungure bakamugumishamo ngo bamuhaye ubwo kuzajya kuburana, kandi bigaragara ko yafunzwe binyuranyije n'amategeko. Ntabwo rero najya kuvuga kurondora abantu bose bazize akarengane, kuko mu Rwanda dasanga iriya ngoma yimakaje akarengane, igitugu n'ikinyoma. Ngarutse rero kuri Jean de Dieu ihora habona, bakurikije Barafinda wabanje, kuko abantu baravuga ngo leta yageze aho ivuga ngo Barafinda ngo ni umusazi, ngo ibyo avuga ngo bituruka ko atameze neza mu mutwe. Nyamara yaba yavuze yerekana ukuri kudageza aho guhuriye n'iriya leta yimakaje ikinyoma, ahubwo bagahera ko bongera bakamufunga. Kuko rwose ubu ngubu bamufunze kubera ko yavuze ukuri. Hari ibiganiro nabonye bigeze kuri 3, harimo n'ibyanyu. Nakunze ko ndagira mbivuge ko wongeye gufata ibiganiro bigeze kuri 2 ukabishyira ku mbuga kugira ngo umwerekana ko Barafinda arengana. Jean de Dieu rero we rwose nk'uko Matata bivuze, nanjye nabibonye mu kiganiro cyawe uvuga uko uteganya ikiganiro, gukora ikiganiro. Ntabwo nari namenye ibyari byo, ariko rero mu Rwanda bimeze ko umuco buri munsi ugira ikinyuma cyayo, buri munsi ugira umuntu wabuze irengero, wafatiwe ubusa, wahimbiwe ibyaha, wasenyewe, wafunzwe, ku buryo rero nicyo nahereyeho mvuga nti radiyo yanyu ni imbaraga z'ukuri, kuko mugaragaza ukuri. Gusa mbere y'uko ndagira ngo nubwo ibiganiro, kuko no kugira ngo uzumve ikiganiro kimara isaha, wenda hakurikiraho isaha ya kabiri, ntuzagifate iby'ingenzi, uzabifate mu mutwe, wongere ukurikizeho ikindi. Nkeka ko imbaraga y'ukuri yagombye kuba
iradiyo abandi bagombye kuberaho yagombye kubera urugero izindi ikanatangira kuko ibyo uba bavuze ibyavuzwe ku mbaraga kuri tugize akantu gatoya k'inyandiko kerekana incamake y'ibiganiro kuko izubaka iyi radiyo izubaka ukuri ariko nka biriya biganiro washyizeho ku bijyanye n'inzara ni ibimenyetso bigaragaza byambika ubusa Kigali mu mashusho no mu magambo make ahinnye. Bikomeje rero ubwo mukajya mubikora kuri buri kiganiro mwaba mwakirangije mukagira inshamake yacyo mwaba mutangiye nka kuriya mwatangiye rwose ni ikintu cyagombye kubaka uko kuri n'izindi magambo rero Aloys ndagira ngo ushimire ko wateganyije kiriya kiganiro kuri bariya abantu babiri bazize ubusa kuko leta y'i Kigali yashyize imbere iburirwa rengero ry'abantu bimwe babashyize muri safe house ubundi bafungiye muri gereza itazwi hanyuma bakagaruka bakavuga ko batabizi nyuma bakazaberekana bapfuye cyangwa se barakorewe iyicarubozo bariya abantu. Ubwo rero rwose ndagira ngo ngushimire ko aba bantu uko ari babiri dukomeza kubatabariza cyane. Barafinda ukuntu bavuze umudamu ukuntu bamusanze aryamye iwe kuko ntabwo bagira isoni ni gusanga umuntu mu rugo atazacika ari aho ngaho ariko bakamukora ibi bintu bya mfurambi. Ihora Jean de Dieu nawe ni ukumutabariza yaragiye nk'aba Illumine yaragiye nk'aba Boniface yaragiye nk'abandi nyine babuze nka Bene Rutabana bose baburiwe irengero. Dukomeze rero tubishyiremo imbaraga. Ndizera ko nubwo iriya leta itagira isoni ariko ko bizageraho nk'uko hari ikiganiro nugize kumva ko babwira abashyigikiye uriya butegetsi bakoresheje nyine gukeza abatware bati muri ya ndege ya Kagame ntabwo harimo imyanya myinshi. Icyo akaba ari Bwana Matata wabyanditse avuga ati iriya ndege irimo imyanya ibaze ku buryo mwebwe mukomeza guheka impyisi ko muzabibazwa. Bariya abantu barimo gufungira abantu busaba barimo gukubita abantu barimo kubasenyera bariya abantu barimo kurigisa abantu bakaburirwa irengero amaherezo bazabibazwa. Ndagira ngo ndangize ku kantu gatoya ejo ngira ngo nejo muri ya masengesho y'igihugu numvise Kagame avuga iby'inzara nibyo wahereho Bwana Aloys werekana inzara iri mu bice byose by'igihugu ndetse noneho numvishe ko ni Kayonza ngo batangiye ibintu byo gukora byo kugurana kubera ko ubukene ko nta mafaranga ahari. We yavuze rero ngo yavuze ngo mfunge mukanda none yavuze ngo nawe ngo yagize inzara ngo ariko ngo ntabwo wavukiye mu inzara ariko ngo yumvishe uko inzara iryana ariko akibagiza inzara iri mu Rwanda nawe akaba muri bamwe mu biharira umutungo wa leta no mu rutungo w'igihugu no kwiharira amasosiyete n'ibindi ariko akavuga ko ubukungu bw'u Rwanda burimo kuzamuka ariko akibagirwa ko abantu bashonje nk'uko nawe yigeze gusonza. Yaravuze rero avuga asenga Imana. Ubwo nangana agira ngo ese koko yemera ko Imana ibaho, yemera ko abanyarwanda bose uko bareshya ari ibiremwa by'Imana, niba abyemera yareka abanyarwanda bakababara kuri kariya kageni. Ni ikibazo nagira ngo mbaze, reka dukomeze tuganire. Urakoze cyane. Twe tugushimiye kuri ibyo bitekerezo, kuri ibyo bibazo ubaza n'ibyo wibaza bituma buri wese yagombye kwirebamo
kwireba mu mutima bakareba niba umuntu ki asigaranye. Turaza kubigarukaho mu kanya tureba Perezida Kagame ejo ku cyumweru amagambo yavuze, inyigisho yatanze ejo ku byerekeranye n'umuntu, ku byerekeranye n'umuntu, maze mu bikorwa akora nawe tumureberemo nk'indorerwamo, turebe niba koko yumva neza umuntu icyo ari cyo, niba yumva neza ubumuntu icyo ari cyo muri ibi bikorwa, tubireba muri ibi bikorwa ari gukora. Bwana Joseph Matata, uyu munsi nyine ukimara kumva iriya nkuru byaguteye impungenge, niyo mpamvu nditse utabariza, ariko Jean de Dieu Ihorabaho nabirumvikana. Nagira ngo tuvire inyuma rimwe nkubwire ko ngewe impungenge nari zimaranye igihe, kuko nkurikirana amakuru yabo umunsi ku munsi. Mfite telefone z'abantu babo mu miryango, mfite telefone zaba arizo kwa Barafinda, zaba ari yo kwa Ihorabaho n'abandi bantu mbona iriya leta izibasira, kuko nge mba mbizi imbere abizibasira kubera guhora ndi muri ibyo bintu byose. Ndagira ngo mbere yuko nguha ijambo Bwana Joseph Matata, nkwereke zimwe mu mpamvu zintera kuvuga yuko uriya muntu yari mu kaga mbere yuko bigera n'aha ngaha. Sinzi niba mureba neza inkuru ndi kubereka, ni ikinyamakuru cy'abantu bavuga yuko ngo bakorera leta, bavugira leta, ngo my 250 TV. Niba mutayibona neza mumbwire ndebe ko nagira icyo mpinduraho. Turabibona ndi kose. Aho murabona tariki 26 Mutarama 2026, ni ukuvuga kuwa mbere w'icyumweru gishize nabonye iyi nkuru isohoka. Icyo kinyamakuru rero gihora gitaka Perezida Kagame, turamuvuga cyane uyu munsi, kandi tuba tubigomba. Ni umukuru w'igihugu, ni nawe ubazwa byose mu gihugu. Ikinyamakuru rero gihora kimutaka kimuvugira, nibwo kibasiye Jean de Dieu Ihorahabona. Yandika ngo Sugabo, umutwe w'iyo nkuru ngo Sugabo Jean de Dieu Ihorahabona nareke gucurangira abahetsi. Bon, naravuze ni uyu muntu agiye kugerwaho n'ibibazo n'ibyago, kuko tuzi aba my 250 TV, tuzi banyakugendera Ingabire Immaculée, tuzi ba Tom Ndahiro, tuzi ko ari inkotsa za leta. Inkotsa nizere ko badukurikiye bose, wenda ashobora kuba ari urubyiruko rutayizi. Inkotsa ni inyoni twasanze ibaho mu Rwanda, iyo yahagararaga ku rugo rw'abantu ikavuga, muri urwo rugo ntibyatindaga hapfagamo umuntu. Iyo yabaga mu karere, wenda mu murenge, ikavugiramo, muri uwo murenge havugagamo ibyago bikurikiwe. Ni inyoni rero yatangazaga ibigiye kuba, amahano agiye kuba. Niyo nigereranya n'aba ngaba nyine, kuko iyo bagukokereje, kuvuga ko inkotsa no gukokeza, iyo bagukokereje ubuzi yuko iyi ngoma ya Perezida Kagame ya FPR igiye kukwica rwose. Naravuze rero, naranamwandikiye Jean de Dieu Ihorahabona, ndamwandikira nti nyabuna urirebe. Munandikira n'abandi bantu bari bamwegereye, bashyiraho uwo mutwe rero ngo Sugabo Jean de Dieu Ihorahabona nareke gucurangira abahetsi. Uyu mutwe wonyine umutuka, umwibasira. Iyo bafata Barafinda ntabwo yigeze yita Perezida Kagame Sugabo, cyangwa agire umundi munyarwanda wese yita Sugabo. Kuki iki kinyamakuru girirwa gitukana
cyandagaza abantu kuki batagifata ngo bari cyo bafunga bagafata bari abahungu bagiye kwaka amakuru barafinda kandi we avuga ukuri. Bon, reka ntidusohoke muri iyi nkuru. Bandika ku mbuga nkoranyambaga hakomeje kugaragara urusaku rw'akagabo kazwiho, mwumve akagabo kazwiho ubuhezanguni no kwigomeka kitwa Ihorahabona Jean de Dieu gakwiza ibihuha kuri gahunda y'imiturire iboneye mu mujyi wa Kigali. Michel Mukanya amaze kugaragaza ko Jado Ihorahabona amaze imyaka kuva muri 2017 ngewe aho nibuka aharanira uburenganzira bwe wuko yishyurwa umutungo we leta yafashe kawusenya ivuga ngo iramuhingurane ntizimuhe. None se guharanira uburenganzira bw'umuntu nicyo uyu nguyu yitwa iki kinyamakuru cyita ngo kwigomeka ngo ubuhezanguni? No, ngujya binyuma byuzuye urwango sinzi aho ndureba mu kusaba ingurane y'umutungo we. Ngujya binyuma byuzuye urwango n'uburozi Uyihorahabona yabikwirakwije mu muzindaro wa YouTube w'umuhezanguni w'umugome Ingabire Victoire Umuhoza yashinze ngo ujye umufasha gukwiza amatwara atesha agaciro imigambi myiza y'iterambere leta y'u Rwanda igeza ku baturage, kwiba abaturage, kubambura ibyabo, kubisenya, nibyo abangaba bari kwita imigambi myiza y'iterambere leta y'u Rwanda igeza ku baturage. Ngo imburamukoro iherutse kwifata ivuga ko umushinga wo kwimura abaturage bahoze batuye mu mudugudu wa Kangondo na Kibiraro bakaza kwimurwa bagatuzwa mu midugudu y'icyerekezo y'ikitegererezo mu mudugudu w'ikitegererezo wa Busanza ari ubujura bwazanywe na leta y'u Rwanda. Niba atari leta y'u Rwanda batubwira indi leta. Ndetse ko kugeza ubu abaturage baba bagiye kwimurwa bashyirwaho iterabwoba. Amashusho turafite hano, za video turafite zerekanye hano, nuko ntaziteguye ndazifite hano mu bubiko bw'abasirikari bw'abantu bagiye ndetse guhohotera abagore, abagabo babo bareba, abasirikari bajya gusambanya abagore, abagabo babo bareba. Ibyo si hohotera, ibyo si iterabwoba abaturage bashyizweho kugira ngo kunde bave muri ariya mazu. Ibi bintu ngewe yambyumvise bizamuramo ibintu byinshi. Bakomeza bandika ngo ndetse mu kinyabupfura gike avuga ko Perezida Kagame afite uruhari mu kibazo cya Kangondo. Niwe ufite ibibanza, niwe uri kubigurisha, niba atabifitemo uruhari se undi urufitemo nindi. Iyo Ihorahabona avuga ayo mateshwa yose abagamije gutera abanyarwanda kwigumura kuri gahunda ziboneye za leta ndetse no kubangisha ubuyobozi bwabo ngo abumvishe ko butabitayeho ahubwo buriho ngo bacucura utwabo, gusa byose bikomeza gufata ubusa. Gahunda yo kwimura abaturage ba Kangondo na Kibiraro leta yayikoranye ubushishozi n'ubunyamwuga hagamijwe ko abaturage batura ahantu heza kandi haboneye. Kugeza amagingo ya abaturage batuje mu Busanza babayeho neza. Ibintu bo ubwabo badahwema kwiyemerera umunsi ku wundi batitaye ku rusaku rw'interahamwe n'ibigarasha abatifuriza neza u Rwanda bagiye bakoresha ngo bagumure aba baturage. Iyi ngirwa mugabo, mwumve ayo magambo arimo. Iyi ngirwa mugabo Ihorahabona kandi yigeze gutabwa muri yombi azira, nge ndiwe nari kuvuga izira kuko yayisingirwa mugabo, azira kugira uruhari mu cyaha cyo guhindura inyandiko no gukoresha inyandiko mpimbano. Ibinyoma byose aka kagabo kakwirakwiza ntacyo bizigera bitanga bitewe n'uko abanyarwanda bazi neza ko imiyoborere ya Perezida Kagame igamije kubashakira ibyiza gusa. Iyi nyandiko yanditswe n'uwitwa Mukobwajana Linda Mukobwajana, ni umunyarwandakazi. Bwana Joseph Matata, uyu ni umunyarwandakazi
ibi byavuzwe n'umunyarwandakazi avuga akagabo, avuga sugabo, avuga kubera ko Jean de Dieu ihora habona yaharaniye uburenganzira bwe. Uvuga iki? Wabwira iki abanyarwanda babona ibintu nk'ibi ngibi bibera mu gihugu ntibagire ni ikinyamakuru cya RIB, ni ikinyamakuru cy'amaneko ba Kagame. Ubwo nyine iki ni ikimenyetso cyerekana aho ihora habona aherereye, inzira bamunyujijemo. Iyi ni signature, ahubwo ina article bayinyoherereje, nari ngiye kureba message wayinyoherereje kare, uyinyoherereze rwose, ahubwo ndayiheraho nkora communique yanjye kuko ibi birakabije. Ibi wari uzi ko iki kinyamakuru My TV aricyo cyavuga ngo Victoire Ingabire agomba kwicwa na mbere yuko Kagame amwikorera? Wari uzi yuko iki kinyamakuru cyatatse Theophile Ntirutwa, wa wundi bagiye kwica, bakica undi witwa Theoneste, kubera ko babaje bati Theo ninde? Theoneste yari uri hafata ninge, bahita bateragura ibyuma barica. Donc ubu bwicanyi bwabo bufite za signature, ibi byose ni ibimenyetso. Nicyo gituma nandikiraga bariya abantu kuri telefone ayihora habona amabwira nti uyu nawe muramushimusa, ariko mumenye ko muzabibazwa. Muzabare imyanya yo mu ndege za Kagame, murebe ko harimo imyanya yanyu namwe, niba muzajyana nawe umunsi ngoma y'izahira. Numvaga mfite uburakari bukomeye cyane. Umuntu uramwibye ibye, uramutindahaje, nurangiza noneho ugiye kumukoraho ikinamico ngo ntimuzi iyo yagiye, ngo yagiye i Bugande, ibintu nk'ibyo, ugatinyuka ukajya muri iyo mikino ishaje tumenyere. Ubu se Innocent Bahati yagiye i Bugande ni igicucu ku buryo atageze i Bugande, yageze i Bugande ntashoboye kudusobanurira ko ari i Bugande ngo abibwire ababyeyi be n'inshuti ze. Niba abantu bo muri FPR ari ibigoryi, akaba ari ibifobagane nk'uko babyivugira, bakeka ko natwe turi ibifobagane cyangwa turi ibigoryi. Iyi ni imikorere bwoko, bakirirwa baririmba ngo ubuyobozi bwiza, ngo za leta zindi. Ku gihe cya Kayibanda, ku gihe cya Habyarimana, nta bantu baburiwe irengero nk'abo tumaze kubona kuri Ngoma ya Ntuye. Ku gihe cya Habyarimana haburiwe irengero umuntu umwe witwa Nzogera, nawe kandi byaje kugaragara ko ari umugore w'inshoreke yari yarashatse, ari we wamunyereje amurya imitungo. Urumva idosiye yari muri parike kwa Nsanzuwera Theoneste. Umwana we wamushakishaga ari nawe wazanye amakuru kuri Clear, nawe yaje kuburirwa irengero. Nkeka wenda ko inkotanyi zamushukashutse kuriya zagendaga zijyana abantu mu ntambara yazo, wenda bakamugofora, kuko uwo mugore dukeka ko ari we washimusa akicisha umugabo we kugira ngo amurye imitungo. Uwo mugabo yari yarapfushije umugore arongora undi, ariko yarongoye yari ameze nk'indaya y'ishitani kandi ifite communication n'inkotanyi. Reka rero ko ari umwana we waje kuburirwa irengero, n'ubu nta uzaherereye umwana wa Nzogera. Ntabwo ibi bintu byo kugereza abantu, byo gushimuta abantu, babikoze i Bugande igihe kirekire, bataha mu Rwanda aribyo bakora, muri Kongo nibyo bakora, nibyo babashinja buri kanya. Donc iyi mikorere ntabwo abantu bashaka gutuma muri kariya karere babana n'abandi. Ubu se bavuga ko bazabana n'abandi. Ushobora kuvuga gute ko uzajya mu mishyikirano hirya no hino? Bakoze imishyikirano Arusha, igihugu baragisenya, baduteje jenoside kuko nibo bayiteguye. Jenoside ije uko bayicuruza turabibona. Reba nk'uyu munyamakuru ari kwandika ko ihora habona ngo ari interahamwe. Ni interahamwe hehe se? Ihora habona ko amaze imyaka 31 muri cya gihugu, yari akiri na mutoya muri jenoside. Umutungo we bakaba bawuriye, bawibye. Abangaba bibye, bakiba ibya leta, bakabona imfashanyo z'amahanga, bakiba ibyo muri Kongo, ariko n'uyu munsi barakiba. Ubusa ubu ni ubutegetsi ko ari ubugegera. Iki ni ikimenyetso gikomeye. Ahubwo iri tangazo nako iki kinyamakuru kivuze ibi, kirashinja neza bya bisumizi bya Perezida Paul Kagame. Nta n'ahandi tugomba kujya gushakisha. Ntabwo iki nari nakibona. Ikinyohereze cyangwa nanjye ndajya kureba niba nyibona
niba ashobora kubigeraho. ibi ngibi igihe mbyita inkotsa bariya ba Tom Ndahiro bariya ni uguteguza kandi bakorana bose ni inkunguzi zikungurira abantu zibatungira agatoki ngo leta ibice ibanyegeze. Ibinyamakuru bikorera leta, ni leta ibanza kunyuzamo kugira ngo nyine itere ubwoba. Ihora habona rero ntabwo arabura nibye, ahubwo abajura b'ingegera zamwibye ibye nizo zikwiye kugira ubwoba, ntabwo ari hora habona ugomba kugira ubwoba. Niyo wanamwica ukuri avuga ntabwo uzagusiba, uzahangana nako kugeza igihe nawe uzagira mu mva. Ubu ukeka ko dosiye ya Kangondo ndabona bwana Joseph asa n'ugize akabazo, ariko hagati mbere y'uko agaruka ndagira ngo mbabwire yuko akimenya iyo nkuru ndumva nyifashe ku rubuga rwa Michel Niyibizi, aho nyine yayihaye abantu avuga ati ibi ni ibya Matata Joseph yohereje, aho Matata Joseph nyine yandikaga ati mukomere cyane, sinzi niba mushobora kubisoma ati mukomere cyane mwebwe mwashimuse impirimbanyi yibwa umutungo wayo mu banyazwe ibyabo Kangondo na Kibiraro muri Kigali. Mu minsi ishize bwanihora habona Jean Dodier yumvikanye asobanura ukuntu ntwari John Williams mbere yuko yicishwa icyo bise impanuka tariki ya 17 Mutarama 2023 yabanje gukurikiranwa na Vigo ishaka kumugonga akarokoka ruko ihirise umumotari wari umuhetse mu muferege. Nditwa Matata Joseph, umuhuzabikorwa wa CLIR ni umuryango urwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu Rwanda. Mu Gifaransa ni Centre de lutte contre l'impunité et l'injustice au Rwanda. Washinzwe tariki 18 z'ukwa 8 1995 i Buruseli mu Bubiligi. Ishimutwa rye turimenye muri iki gitondo, mu kanya turasohora itangazo ryo gusobanura icyo mumuziza, kuko mutinya abanyarwanda bose bavugisha ukuri. Niyo mpamvu mwafashe na barafinda. Umuyobozi mukuru wa RIB Kabanda Pacifique tumufite muri fichier zacu z'abicanyi bagaragaye kuva muri 1994 mu bikorwa bya genocide inkotanyi zakoze zikubita amafuni muri za komine nyinshi z'u Rwanda, aho inkotanyi zabaga zimaze gufata zisatira gufata igihugu cyose. Ndamenyesha ko guhohotera ihora habona Jean Dodier bitazamugwa amahoro we n'abakozi be mushinzwe guhonyora inzirakarengane. Avuga ni ushinzwe RIB Kabanda Pacifique, umuyobozi wa RIB. Ati ndabamenyesha ko guhohotera ihora habona Jean Dodier bitazamugwa amahoro we n'abakozi be mushinzwe guhonyora inzirakarengane zitinyuka kuvugisha ukuri. Umunyakuri mushobora kumwica mugasigara mu Rwanda n'ukuri yasize avuze. Mwitonde kuko mu ndege za Kagame nta myanya mwateganirijwe irimo, umunsi azahunga akabasiga mwishyura ibyo mukuru ubu. Abwirwa benshi akumva beneyo. Twumvise Perezida Kagame yigisha ubumuntu mu giterane cyo gusabira u Rwanda. Colonel Pacifique rero nagaragaza ubumuntu mu kazi ke mu gihe ataragezwa imbere y'inkiko nyuma y'ihirima ry'iyo ngoma y'akarenganyo. Mugire umunsi mwiza. Ibi rero nakantu bwana Joseph Matata akimara kumva ibyabaye kuri Jado ihora habona yashyize ku mbuga nkoranyambaga, nashyize no kuri telefone ihora habona. Noherereje uko aba nibo bayifite, nagira ngo babe ko twabimenye. Bwana Michel Niyibizi, Imana ishimwe kuba dufite abantu batabariza abandi, abanyarwanda bagira umutima w'ubumuntu, umutima utandukanye n'uwa kinyamaswa. Abangaba bo muri My 250 TV bafite imitima nk'iyi yose, izo nkotsa zose navugaga. CLIR Matata, Imana ishimwe ko dufite abantu nk'aba ngaba. Yabaye bari benshi, ngira ngo bwana
Michel Niyibizi ijambo ni ryawe yawe bari benshi ngira ngo igihugu cyacu cyaba kiza kurushaho ntabwo cyagera hariya. Urakoze Aloyizi, icyo cyifuzo cyawe yaba cyagirwaga na benshi, kuko iyo numvise ibiganiro bikorwa n'umuryango witwa Igicumbi ugerageza gushyira mu kuri, ukumva ibiganiro n'inyandiko biturutse ku muryango CLIR wa Matata, ukumva intabaza y'imbaraga z'ukuri n'ibindi binyamakuru koko bidashaka ibintu bita ngo ni reviews, ahubwo bigamije koko kwamagana akarengane, kwimakaza urukundo, kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge. Ibyo binyamakuru n'abo bantu nk'uko bivuze tugize Imana bakaba benshi, kuko wenda ibintu twakwizera ko bizahinduka mu minsi ya vuba. Ariko rero abiganje mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ni nk'igicaniro, ni nk'iyi nkuru umaze kudusobanurira y'uyu mukobwa Jana Linda n'abandi nkawe, kuko ngira ngo wavuze amazina menshi atandukanye. Njyewe nagira ngo rero ngaruke kw'iyi nyandiko. Iyi nyandiko yerekanye ubugome bari bagamije gukorera Jean de Dieu, berekanye ubugome bakorera Victoire Ingabire. Urabona ko ni ibintu mu Gifaransa sinzi ukuntu ibintu bita amalgame, sinzi ukuntu mu Kinyarwanda babivuga. Abangaba rwose urabona ko ni abantu nyine bakorera ingoma y'igitugu, bakorera ingoma y'ubugome, bakorera ingoma yo guhakwa, yo guhakirizwa, barangwa n'ubuhezanguni. Ku buryo rero iyi nyandiko iramutse igiye ahagaragara rwose, niba abantu, iyi nyandiko igaragaza neza icyo Jean de Dieu koko yazize, bikaba bigaragara ko nta gushidikanya nk'uko wabivuze, ndetse na Matata akaryungamo yuko leta yari yo yabikoze, kuko ababangamira inyungu zose, ababangamira inyungu za leta iyobowe na Kagame n'agatsiko ke, niko bigenda. Mwibuke abantu batinyuka kuvuga ukuri, ariko benshi ubundi bagiye batyo bafata bakubita muri lisiti ngo y'abantu 25 ngo b'ibyihebe, abantu batakwica n'isazi ariko bakabyita ibyihebe. Kubera iki? Kuko batinyuka kuvuga. Ndagira ngo wenda mbonereho umwanya wo kubwira abatwumva n'abazatwumva ko kuri sitini iyi ngingo y'ubuhezanguni, iyi ngingo ku ruhande rumwe hakaba abahezanguni, ku rundi hakaba abateruzi b'ibibindi. Niyo twaganiriyeho cyane, twerekana ko muri leta ya FPR yimakaza ivangura na apartheid. Hari inyandiko nziza yanditswe na Mukanoheli Vestina mu Gifaransa, mu kinyamakuru cyitwa Echo d'Afrique, cyerekana ubugome bw'iya ngoma, ari mu bijyanye na politike, ari mu bijyanye n'ubukungu, ari mu bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, ari no bijyanye n'ubutabera. Ibi rero byakorewe Jean de Dieu, ibyakorewe Barafinda, ni nk'ibyakorewe abo twahoze tuvuga, abo ba Victoire Ingabire, abo ba Kizito, bariya bafunzwe, bariya abanyamakuru n'abariya abanyapolitike bafungiwe ubusa, bicwa urw'agashinyaguro. Ubu ngubu ihora abona aho ari nawe nibyo bari mu kumukorera. Rwose nkaba nifuza ko iriya nyandiko n'izindi zisa nkazo twazishyira ku mbuga, ababishoboye bakanabakoraho nk'ibiganiro nk'uko urimo kubikora,
ababishoboye bakabikorera incamake yabyo bigashyirwa no mu n'izindi ndimi, kuko hari igihe dukora ibiganiro tukavuga ibintu ariko baravuga ngo les paroles s'envolent mais les écrits restent, ku buryo rero inyandiko nk'izi ngizi nk'iyi ya Mukobwajana nyaboneka ni ukuyikwirakwiza aho dushoboye, ndetse umuntu si ndende, umuntu yayishyira no mu gifaransa ikerekana koko mbese ikubiyemo icyo ihora habona yazize n'icyo abandi bakora nkawe bazize. Ubwo rero Aloyizi, hari ingingo wenda wari wateganyije nayikomojeho, ariko wenda nifuzaga ko wayitangiza nkagira icyo mvuga mbere yuko ngenda, kuko nari navuze ko ngenda saa 3, ariko rero biriya bijyanye na Kagame n'ubumuntu abuze mu magambo byagaragajwe n'amagambo yavugiye muri iriya sengesho ry'igihugu. Urakoze Michel. Nicyo nari ngezeho kandi tunasorezaho ikiganiro cyacu. Yakoze ikiganiro cy'iminota 36 n'amasegonda. Muri iyo minota 36 n'amasegonda yavugiye muri National Prayer Breakfast ejo, ntabwo yavuze ibintu byinshi, ariko mu bike yavuzemo ngo kuba umuntu inyigisho nziza. Jewe yari yanyuze pe, nari ngiye kuvuga nti nzakora ikiganiro cyo gushima Perezida Kagame, ariko mbirebeye mu bikorwa bye ndavuga nti ese umuntu yigisha ikintu we akora ikitandukanye, wese yumva ko iryo somo ryafatwa gute ku muntu afata isomo ry'umuntu ashaka kumukurikiza ibyo akora. Ndatinze, reka turyumve. Ndagira ngo turyumve nkoresheje tugenda turicamo tuganira ku byo agenda avuga, ndihagarika, kuko bigaragara yuko tubirebeye muri aka karengane cyangwa se ahubwo ibi akorera aba bantu ntabwo yarakwiye guhagarara hariya yarahagaze. Ni ijambo rero tugiye kumva iminota 10 gusa navanye muri iryo jambo ry'iminota 36. Murumva ko iminota 10 ni myinshi, avuga ngo ubumuntu, avuga umuntu nyawe, ukagira ngo koko arabyemera. Reka tubyumve, murajya mumbwira amagarare nageraho avuga ibintu bihabanye n'ibyo tumaze kuvuga yakoreye Jean de Dieu ihora habona, Barafinda n'abandi bari kuborera aho yabaroshye mu myobo hirya no hino. Hari umuntu igiti cye ya nawe, hari famire ziduha kubaho dukomokamo, cyangwa abandi bose bakomokaho. Hanyuma hari igihugu, it's the individual, it's the family, it's the nation. Byose bifitanye isano, kimwe gishyira ikindi. Iyo kimwe kitameze neza, ikindi ntikimera neza, ikindi ntikimera neza.
iyo tutameze neza nk'abantu giti cyacu ntabwo imiryango yacu cyangwa iyo dukomokamo imera neza uko biba bikwiye. Mumbore guhagararira ahangaha isi bavuga arabyumva, isi bavuga arabikora. Ngira ngo wenda ni ibintu asoma cyangwa bimutembera mu mutwe gusa, ariko nta kintu abiziho, kuko Barafinda afite abana menya ari sinzi ari bangahe, menya ari 10. Jean de Dieu horabona afite abana menya ngo ari 7 n'abagore n'abandi bantu mu Rwanda muzi ko famille abari nini. Avuga ati umuntu famille nimera neza iyo ibuze umuntu. Ubuse birabivuga arabyemera. Niba hari ufite icyo komantaho yagikomanta, niba ntacyo kandi tugakomeza. Aloysi, nge nifuzaga ko wenda nk'uko wari wasomye ziriya nkuru tukavuga nyuma, nifuza ko wenda wareka tukumva byose hanyuma tukabikomantira hamwe, kuko ni disikuru ku muntu nk'uko wari bivuze, tukaza kwerekana ukuntu harimo contradiction, twavuga ibyo tumva. Nge niko nabibonaga. Okay, nta kibazo rwose, nta kibazo. Reka tuyirangize noneho twari tumaze kumvaho umunota n'iminota n'amasegonda, reka tuyirangize. Iyo umuntu n'umuryango bitameze neza, sinumva ukuntu igihugu cyamera neza. Ibiri hagati aho byose rero ni ibi twahuriye aha twigishijwe, ibyo twumvise byose biri hagati aho y'umuntu n'umuryango n'igihugu. Kwemera, kwizera, gushobora kumenya ikibi n'icyiza bishingiye aho, biri hagati aho ngaho, kugira ngo umuntu, umuryango cyangwa se igihugu bimere neza. Wabinyura iruhande, wabyirengagiza, wakora ibyo ushaka ibyo ari byo byose, ariko ingaruka zabyo nazo zirahari, ziraboneka buri gihe. Niyo mpamvu rero umwanya nk'uyu tuwukoresheje gutekereza, gusubiza amaso inyuma, kwisuzuma, no kumenya ko turi ibiremwa muntu. Ubwabyo bifite icyo bivuze, niho bigarura ya mitekerereze yo kuvuga ngo ariko kiremwa muntu, uvuga ngo wararemwe. Ubwo rero hari ahandi ugomba kureba uko kuremwa ufite ibyo gukesha, ariko uko kuremwa bifite n'icyo bigusaba cyangwa bikubaza kwibuka no gukora ubishingiyeho. N'iri huriro turimo n'ibyo bitekerezo twagiye tubwirwa na benshi. Ibyo rero ndashaka
kwihuta nkabigarura ku buzima bwa buri munsi. Hari wa muntu, hari wa muryango, hari na cya gihugu. Bifite imiterere yabyo, bifite uko bibayeho, gushobora kuba kwiza cyangwa bikaba nabi. Dushaka ko byaba byiza rero. No muri ibyo, muri uko kugira uko ubayeho, uko uteye kwawe, k'umuryango, kw'igihugu, ibyo ni byo ugenda ushakisha uko byarushaho kumera neza. Ariko ntuzakore ikosa ngo wisangemo ko ukwiriye kuba undi utari wa wundi uri. Ukwiriye kuba uwo uri we. Ukwiye kuba ukuri uko waremwe. Uko waremwe iyo twavugaga ni ukwawe. Reba uko waguhindura ukakugira neza. Ariko n'undi afite uko yaremwe. Wishaka kuba nka wa wundi. Hari ibyo wamwigiraho, hari ibyiza abantu bakora, ukabona utari ko ukagishima ukabutibiha ikintu. Ariko ntushobora gutekereza kuba nka wa wundi wakoze ibyo ushima. Ahubwo umwigiraho ukarushaho kuba mwiza, muzima, uko umeze wowe ubwawe. Umuntu nuko, umuryango nuko, n'igihugu ni uko nguko. Iki gihugu cy'u Rwanda ntabwo wagihindura kuba ikindi gihugu icyo ari cyo cyose. Ntuzanabitekereze kuko si bizima ubwabyo. Ni nayo mpamvu ngo nashyizeho indi ngofero. Uko duteye ku isi, ibihugu bito, biri hagati, ibinini, ibikize, ibifite uko bimeze kose, bikomeye, bigeze bite. Ntushobora gufata igihugu nk'u Rwanda ngo ugihindure uko ushaka, kuko si we wakiremye. Ntushobora kumfata ngo ungire uko ushaka, kuko ntabwo ari we wandemye. Intege nke rero akenshi aho zituruka ni bya bindi navugaga. Kutemera ukuri, ukuri, uko waremwe, ngo noneho ahubwo ugende guteza imbere kugira neza, ugashaka inzira y'ubusamo, hakaza ukubeshya ati ukwiye kumera utya, akaba ari byo utangira guharanira. Ubwo kaba kabaye. Kandi twebwe nk'igihugu uko kabaye turakuzi. Andi masomo waba ukeneye se ni ayahe? Usibye ibyo wabonye, ibyakubayeho n'ingaruka zabyo. Ntuzagire na rimwe
abana bacu urubyiruko benshi bari hano nabonye hari abavutse muri 1995 n'abasabi n'abavutse mbere yanyu aho mugenda hose ku isi hose ibyo mubona ibyo mushima ntuzagire ubwo utekereza gushaka gusimbuka ukava ku cyo uri cyo ukaba ikindi wabonye ahandi. Ntabwo kiramba, ibyo ntabwo biramba, ariko niyo byaramba ni nko kubaho utariho. ngutwo utuntu navangemo Perezida Kagame yavuze mu masomo yatanze. Umuntu yakwibaza niba yumva nawe ubwe yumva ibyo avuga ibyo ari byo. Bwana reka duhere kuri Bwana Michel noneho tugere kuri Matata. Ari amagambo wumvise Perezida Kagame ayumva cyangwa ari kuvuga nk'agasuku, wumvise ayemera? Mumbabarire rwose ndavugisha ibintu uko bimeze. Yavuga ngo ntushobora kugira igihugu nk'u Rwanda ngo ukigire uko ushaka. Siwe wakiremye, ari kwibwira se? Buriya se bamubwira ati kuki ufata u Rwanda ukarwigira, ukarugira wowe? Akavuga ngo rwaremwe ngo muri 1994 ngo akarugira ko ashaka, agatobanura, agakora imisozi, akakora amazina, agatobanga. Yibwira ko uriya Rwanda ari waruremye, mbere rwariho, rwari ruyobowe na nyuma ye kandi ruzabaho n'urw'Imana, n'Imana yaruremye. Bon, reka nere kubwira ibyanjye. Bwana Michel, nawe buri nteruro ifite ibintu birimo bigaragaza ko ari amagambo we ubwe atumva ibyo avuga, ntabwo abyumva. Bwana Michel. Urakoze Aloyizi. Reka mpere, mfite ibintu bigeze kuri 6 nashakaga kuvuga kuri ariya magambo ya Kagame, ariko reka mpere kuryo uvuze, ndetse usa nkaho byose bivuze mu ijambo rimwe. Kagame we u Rwanda ntabwo ari wowe waruremye, ngo ntabwo rwahinduka ngo rumere kundi, kuko ngo mbese abantu atari bo baruremye. Ukibaza ko we niba ari we waruremye, ko yaje ko yarusize ari muto akarusanga amaze kuba mukuru kugeza ubu, ahubwo we niba yarugize yaruhinduye rubi. Nk'uko ejo bundi hari ikiganiro numvise umwana w'umusore waganiraga na Madamu Habyarimana, yerekana u Rwanda mbese mu buto bwa Madamu Habyarimana kugera ejo bundi ishyano rigwa muri 1994 n'ubuzima na nyuma ya jenoside kugeza ubu. Kuvuga ngo rwose ko yashatse ko ahageze akavuga ko ngo u Rwanda ngo arashaka kurugira ngo Singapore ya Afurika. Ubu se koko yarugize Singapore ya Afurika? Ubu se uko rumeze niko yashakaga ko rumera koko? Ariko we mu mutwe we nk'uko bivuze, wenda arimo kuvuga ibyo arota bidashobora guhura n'ukuri. Icyo nashakaga rero wenda kugira ngo ngaruke ku cyo nashaka ku byo bitanu nagira ngo mvuge hanyuma mbareke, nuko iyo urebye Kagame kuva muri 1990 intambara itera kugeza ubu ngubu, amagambo avuga anyuranye
akenshi anyuranya n'ibikorwa bye cyangwa se agatsindagira bimuri ku mutima. Kabiswe bamwe baba baramwise Pilato. Ndibuka ngira ngo yabivugiye ku rwibutso rw'Igikongoro aho yavuze ati hora n'iki baraducitse baragenda barambuka iyo ntabwo twakoze ibihagije ngo tube twaratumye batambuka. Ibyo yavugaga kuko bavuganye umujinya n'urwango rutabaho. Icya kabiri ni muribuka cya gihe arimo kuganira n'urubyiruko bari muri ya nzu y'akataraboneka yitwa Kigali Convention, avuga ati watinya kuyisenya ati namwica. Iryo jambo mu magambo ya Kagame ahora avuga ati kwica. Ikindi mu madisikuru ya Kagame nubwo nyine ibyo avuze byose abaturage abanyarwanda bakoma amashyi, ahora atuka abanyarwanda, ahora avuga abasuzugura akoresheje amagambo y'urukozasoni nk'ibyo byo kuvuga ngo ibifobagane, kuvuga ko atari ko we ku giti we atameze nk'abandi banyarwanda, ko we ari special kandi ubundi umuyobozi yagombye guko wavuga ngo guhindura yagombye gutuma abo ayobora nibura nabo bataba ibifobagane, bataba ibigarasha nk'uko abivuga. Ikindi nshaka kuvuga ni icya kane, mwavuze ku bijyanye n'ubumuntu, arimo akaba ndetse yabonye arimo no gutanga n'isomo ry'ukwemera Imana. Ariko umuntu wemera Imana ntabwo yafunga kiliziya, ntabwo yasaba abantu ngo nibajye gusengera ku matelefone ngo abantu bo kuhura. Uko kwemera kwe rero, kwemera Imana ntabwo nkumva. Ikindi rero mbese ubuzima bwa buri munsi kuri we ameze neza, ariko akagira ngo n'abandi banyarwanda bose bameze nk'uko abaho, nk'uko nahoze nabiherewe mvuga ko ashaka ngo ayivuga ko ubukungu bwiyongereho 70% ko u Rwanda yarugize Singapore. Wenda kugira ngo niga mu magambo u Rwanda uko rumeze ubu ngubu usanga ruha kubaho ku rwego rudahuje nuko abanyarwanda bateye, bakaba au-dessus de leur moyen, sinzi ukuntu mbese babaho uko batagombye kubaho kurusha ubushobozi bwabo. Ariko reka ndangize ku kintu kimbabazana kandi kizakomeza kumbabaza. Iyo Kagame avuga ku banyarwanda, akavuga ku gihugu cy'u Rwanda, akavuga ububi bw'amahanga, akavuga ububi bw'abantu, ariko yibagirwa ukuntu yasenye inkambi azirohamwo amabomba, azi ko harimo abantu akabakurikirana mu mashyamba ya Kongo, ahiga nk'uyiga inyamaswa akabica. None naho bahungiye kugeza amagingo aya ngaya akaba abakurikiranayo, abakorera ibyamfura mbi kugeza naho abica. Ariya masomo rero ikimbabaza ni uko ajya mu ahantu barimo gusenga agatangira kwerekana ko nawe afite ubumuntu, ko nawe yemera Imana, ko akibagiza ibibazo byose ateza abanyarwanda, kugeza aho abicisha inzara. Iriya ni jenoside, nuko agatuma abanyarwanda batiga ku buryo yaba jenoside intellectuelle n'ibindi. Ku buryo rero nk'uko wabivuze, ni naho nayinganiye ngaruke, nuko ibyo avuga n'ibyo atekereza
n'ibikorwa bye byose biratandukanye. Rimwe na rimwe avuga ibitandukanye nibwo byagombaga gukorwa cyangwa kuvugwa, ku buryo mu magambo make nta bumuntu bumuranga, nta kwemera Imana afite, ahubwo njye mvuga ko ntabwo wenda natukanye ubona bimeze nk'amangambure, nta kuri kumuranga. ni cya kinyoma cyokamye ingoma ya FPR, ni cya gitugu FPR ikoresha mu kurenganya abanyarwanda. mu mbabarire, iriya disikuru ariya magambo yarambabaje, avuga kandi akavuga tukamereba n'ibikorwa akora, noneho bigahura n'ibi bintu bya Jean de Dieu yambabaje. nk'uko ngenda jya mbabwire ko yarambabaje nk'uko Kizito yambabaje kugeza bamwica, wenda n'undi bazamwica, ariko uriya muhungu yarwanye ku bantu b'ikangondo, yerekana akoresha amategeko, akoresha amagambo y'ukuri, atihisha, adatinya kugaragaza ibitekerezo bye, ariko uko arangiye birambabaje. kandi ntabwo tuzi neza niba hazaboneka undi muntu uzakomeza ku iriya ntambara yari yatangiye. Urakoze Bwana Michel Niyibizi. azaboneka rwose nubwo bamwica. Icyo tujya tuvuga hano cyangwa se cyatumye twita n'iki kinyamakuru Imbaraga z'Ukuri, nuko ntawe uzikumira. Ni nk'umugezi, ukuri ni nk'umugezi, ushobora guca urwobo runini cyane cyane cyane, ariko twatuzi turaza kugeza igihe icyo cyobo kizuzura, umugezi ugakomeza, ukarurenga ugakomeza yuge. Ukuri nako niko kumeze. Ushobora gukererwa akamwica, akibwira yuko ngo birangiye, ariko hazavuka undi uzakomeza iriya ntambara. Niko kuri gukora, kurangira gutsinze buri gihe. Bwana Joseph Matata, nawe reka tuguhe akanya mbere yuko dusoza, nawe ugira icyo uvuga kuri ariya magambo dusanga avuzwe n'undi, yaba amagambo atagira uko asa, ariko twareba ibikorwa by'uyavuga tugasanga ari umuntu ushobora kuba asa n'uhana watayumva. Bwana Joseph Matata. Urakoze kumbaza icyo kibazo, ndagusubiza mu magambo makeya, kuko uyu mugoroba rwose ntabwo mfite amagambo menshi, mfite uburakari, mfite agahinda, kuko ubona igihugu cyacu mu myaka 31 kiri mu maboko y'abatekamutwe bakora nk'ingegera, batubahiriza amategeko, batagira ikintu na kimwe buba. Perezida Paul Kagame biri avuga ni nk'uko afata umwana wa mayibobo akamujyana mu rusengero akajya kwigisha ibyo atemera. Niko njye mbibona. Ahubwo iyo avuga ibintu nka biriya, na kiriya gitaramo niwe bagitumije kugira ngo abone uko ajya kureba ko yakongera kurimangatanya abanyarwanda. Yabonye abanyarwanda bamaze iminsi baramuvumbuye, urubyiruko rwa generasiyo Gen Z rwarahagurutse, noneho buriya yari yagiye gukora ko yakwimenyekanisha neza. Hari uwamubeshye ngo twa tugambo yavuze avuga ngo Gen Z ngo zizirukankane ibisumizi bye byirwa byica abantu. Birumvikana ko Kagame ntabwo ari we wica abantu n'amaboko ye, afite ibisumizi na sisitemu y'abicanyi ikora nk'amabandi, ikora kigegera, akaba ariyo ikora amarorerwa. We yarangiza akigira inyoni nyinshi ngo ntabizi. Nyamara twese tuzi ko yananiwe gukora akazi k'igihugu ko kuyobora igihugu, kuko yirirwa yumva utugambo tw'amazimwe nka turiya, akirirwa yumva indirimbo ya Kizito Mihigo, akirirwa mugambanira umwana w'igitambambuga nk'uriya, akabirwa mugambanira bakamwica. None dore uyu mubyeyi w'abana 7 ihora habona ntawe uzi niba azaboneka. Twumvise batangiye kwivugisha kuri iyo telefone ye bari bamwibye, ngo banditseho cyangwa bivugishe uko ngo yavuze ko wagiye Bugande, nk'uko Kofi ajya kubura nawe yavuze ngo agiye Bugande, kandi yaragiye mu Ruhengeri agiye kureba umuntu w'inshuti izwi. Donc urumva umuntu yaragiye ku ishuri kureba umwana, none se yagiye Bugande ngo bigende gute? Kandi ntuzayihora abona ntabwo ari umugabo w'ikigwaro ushobora kujya Bugande. Aramutse agiye Bugande yagenda ku mugaragaro, nta kibazo yaba afite ikindi uretse kugenda akajya ku mupaka bakamuhagarika
uko ubugegera bwo mu Rwanda niko bukora. None se umuryango wa Mwizerwa Silver ntiwagiye ujyanye abana ba Mwizerwa ngo bajye kwiga muri Kenya, bagera ku mupaka bakahabiriza ijoro ryose bagatumiza Mwizerwa akajyayo ngo nagende ngo arebe, ubwo wagira ngo barebe uko we ngo atari hanze y'igihugu. Urumva agenda agiye kujyayo batari ko bati uraza muri ihe modoka undi ati ndideburuye, ubwo wagira ngo bamenye imodoka zamo nayo barebe ko bamutegera mu mayira. Bariya abantu bararwaye mu mutwe ndakubwizwa. Twagira Mungu Faustin najya avuga ati bararwaye bararwaye uhereye no ku mukuru wabo w'igihugu. None se Kagame hariya mu rusengero uriya we ntabwo yarakwiye kwiseka, nasubiza amaso inyuma cyangwa niba bimwereka ageze mu rugo arabona biriya yavuze hari ibyavuye mu kanwa ka Kagame cyangwa ni cyavuye mu kanwa cy'igishitani gisa na Kagame. C'est pas possible. Urumva? Donc tujye twumvikana rwose, tujye twumvikana. Ubutegetsi bw'ubugegera bumaze gutera isesema abantu, kandi bose nta muntu n'umwe wishimiye buriya butegetsi uretse aba bakarasi bakoreshwa nabo, bifobagana bikoreshwa nabo. Na hariya ngira ngo abantu bamuhaga amashyi kugira ngo barebe ko atahabatsinda, naho ubundi ntabwo nariya amashyi bazi neza ko nawe agomba kuba azi neza ko bayakoma kugira ngo barebe ko bahava amahoro. Umuntu witwara nk'inyamaswa haba mu Rwanda haba mu karere kose ashaka kuvuga ubumuntu akigisha umuntu nta soni afite, ahubwo se azi umuntu icyo ari cyo, azi umuntu icyo ari cyo. Donc kuri njyewe biriya ni ibyo kwitesha agaciro yongera kuri bya bindi byose ajya abeshya abanyarwanda ngo yabagaruye agaciro, ngo afite indangagaciro, ngo u Rwanda murebe ibi n'ibi. Mbese biriya mbona ari ukwidefura ni ukugenda akajya ahantu akaba yarwaye. Buriya nyine yari yashatse kugira ngo ajye ahantu bamukomera amashyi, kuko Kagame mwe niba mwaramubonye ni umwana ushonje, umuntu ushonje, yashonje kuva akiri muto. Hari igihe rero asonzera yuko abantu bamukoma amashyi, akajya imbere y'abantu bakabukoma amashyi, noneho akareba agasanga akiriho. Naho ubundi ngira ngo iyo yicaye ubwe yigunze mu biro bye cyangwa yicaye iwe muhira cyangwa aryamye mu buriri bwe, agomba kuba avuga ati napfuye mpagaze. Noneho agakenera rero ko ajya ahantu bakoma amashyi akumva wenda bisa n'ubuzima kwa, niko njye mbibona. Ni nk'uko n'umusazi, niba mubyibuka neza njyewe icyo nabonye nkiri umwana, umusazi ntabwo ashobora gusara ari wenyine. Umusazi kugira ngo ashobore gusara akenera kujya ku isoko nabwo ryaremye, yabona abantu bari ku isoko agasara nyine kugira ngo bamuhe amashyi nyine. Ubundi umusazi akenera kujya ku kiliziya mise nayo isohotse, arindira ko basohoka yarangiza akajya mu mudiho w'abasazi. Nuko noneho cyangwa se agaca ku kigo cy'ishuri agahengera abanyeshuri basohotse akaba ari hasarira. Umusazi akenera abasipekitateri. Mwana na Kagame nawe ari bwo burwayi arwaye, n'umusazi ukeneye kuvuga imbere y'abantu kugira ngo babone ko bamuha udushyi, abone utwo atahana. Navuga ko ari nko gusabiriza amashyi. Murakoze. Urakoze Bwana Joseph Matata, urakoze Vandimwe Michel Niyibizi. Ngira mu kiganiro cyacu twakirangiriza aha ngaha, ibitekerezo dutekereza kuri kiriya gikorwa cyo gufata abanyarwanda akajya kubaroha mu myobo kugira ngo bavutse uburenganzira bwabo, bagafata umuntu umubyeyi uhagarariye umuryango w'abana 10 n'umumama, agafata umugabo uhagarariye umuryango w'abana 7 n'umumama, akagenda akabaroha iyo ngo kuko bavuze ibintu bidahuye n'ibyo we ashaka ko barwanya ku burenganzira bwabo, kubera ko bavuze ukuri ku byerekeranye n'uburenganzira bwabo n'uburenganzira bw'abandi. Agafata abanyamakuru ngo ese ko Eric Bagiruwubusa ndamusuhuje, kuki we atafashwe ngo afungwe yarahaye mikoro, kuko Eric Bagiruwubusa niwe kuri YouTube channel ye niho ihora habona yavugiye amagambo yavugaga. Kuki wafashe ihora babona Eric Bagiruwubusa we niba mufate, bakaba barafashe barafinda, bazamwica ubutaha. Bakaba barafashe barafinda
bakafunga abana bagiye iwe kumukorera ikiganiro twabavuze ejo bundi umunyamakuru witwa Patrick Mazimpaka na Nkeramihigo Japhet bakabafungana ngo bahaye barafinda. None se niba bafungiye tuhoboti barafinda n'umunyakuri n'abari abantu ntabwo bari bakwiye gufungwa. None bavuze ko ihora habona avuga amagambo sinzi n'uburyo bayita niba ari mabi niba ari iki ayo magambo sinzi yariyo ngo agumura ngo abantu gumura abaturage. None se uwamuhaye umunyamakuru we wamuhaye aho bivugira uwe kuki bacyamufunze? Nuko hari abanyamakuru batinya n'abandi batinyuka. Ntabwo nifuza ko bafunga Eric bagira ubusa rwose, ariko ndagira ngo abanyarwanda kuko nibo tuba twakoreye ibiganiro bajye bumva igihugu barimo, bajye bumva uburyo igihugu cyabo barimo kiyobowe. Ni ibintu bidafite amategeko bigenderaho, ni ibintu bitarekesha abantu, ni ibintu nta nubwo mbona ari leta itubaha amategeko. Leta ishingiye ku mategeko. Iyo utubaha amategeko aba ari ingegera zihari, ntabwo aba ari leta. Umuntu utarize gutegeka kuyobora, umuntu utarayize sinzi hari bari bakwiye kujya bashaka abayobozi banyuze no mu ishuri gakeya. Ndibaza ko hari ibintu umuntu wanyuze mu ishuri atakora nka biriya byo bari gukora. Erega na dogiteri Rusana hari inyurabwenge yagombye kuba iri mu bintu byo kuyobora igihugu. None se nk'icyo mumaze kuvuga mwumva hari inyurabwenge irimo? Reka rero dusoze ikiganiro cyacu hano. Umuntu yabivugaho byinshi ariko ntabwo tubirekeye aha, ntabwo tubirangirije aha ngaha. Tuzabigarukaho ko tuzakomeza gukurikirana imiryango yabo n'abariya abantu iherezo ryabo. Niyumve ngewe nsoza nanjye nabahaye akanya ko gusoza nanjye Mukame, ndagira ngo mbwire Kagame yuko bari abantu tuzakurikira kandi ko tuzamenya ahantu bari n'ibyo babagize nuko babagize. Barafinda twamuvanye muri Karayesi ubushize mu kigo kivura ntabwo ari ku bushake bwa Kagame. Iyo ntabwo ari ku bushake bwa Kagame. Niba ngombwa bazamusubizeyo ndebe aho ngira ngo hari imiryango yarafungiye. Barabigerageje biranga. Nicyo bituma ribu kuko nzongera nsubire kwa Frère Supérieur Général hano yiga iwe ndahazi, umuryango ndawuzi, gukomanga ndabizi. Azanyumva nkuko yanyumvishije. Ibyo namubwiye arabizi, ntabwo yabyibagiwe. Ntabwo rero Kagame nubwo yibeshya ngo afite ngo u Rwanda azarugira uko ashaka, ntabwo tuzamwemerera kubikora, ntabwo tuzabimwemerera. Aribeshya. Niyo mpamvu isi iri kumwota. Niyo mpamvu ikibazo nuko agenda mu manga agahirimana muri uwo rwubo akajyanamo n'abanyarwanda. Aho niho hari ikibazo. Ariko abanyarwanda binjije, nizere ko ridakakaye cyane kuko ubundi umuntu yabise ikindi kintu gikomeye. Abanyarwanda binjije bamutiza umurindi, bamukomera amashyi, bamuha akoresha nk'aba ngaba bo muri My 250 TV n'abandi. Abo ngabo Kagame yabivuze, ndi gusoma amagambo ye kugira ngo ntamubeshyera mu kotinge, avuga ati hari ingaruka zabyo. Ni Kagame wabivuze muri hariya. Abamushyigikiye muri ayo mabakora hari ingaruka zabyo. Murakoze rero Bwana Joseph Matata kuri uyu mugoroba muduhaye n'ibitekerezo. Murakoze Bwana Michel Nibizi. Abadukurikiye namwe turabashimiye cyane. Dominique wa Jambo n'abandi benshi mwadukurikiye, abahereje ubutumwa n'abatagohereje muri inkoramutima zacu. Turabakunda, ni mwewe muduha imbaraga zo gutegura ibi byose uko biravuna, ariko umuruho ntabwo tuwumva iyo tuzi ko ari mwebwe tubitegurira. Muzagaruke ejo, dufite abandi batumirwa, tuzavuga ku ngingo zikomeye
n'ubundi zo mu Rwanda zireba ingingo ireba u Rwanda n'akarere rurimo. Hazaba hari abantu b'inzobere, abantu b'abadiplomate b'umwuga bazadusobanurira ibyo byose. Naheje rero Imana ibane namwe ibamugisha. Bye bye. Inkotanyi zifata igihugu bavuze ngo zije ngo twari dupfutse amashashi mu maso ngo abantu babaye ku bwa Habyarimana, ariko uyu munsi noneho niba ari amashashi, niba ari shitingi, naba n'ishashi nibuze hari ukuntu hazamo ibicezi. Ubu ngewe mbona nibuze barafashe uruhu rw'inka akaba ari uko batwandika mu maso, kuko ntabwo nakubwira ngo mbuze hamwe nibuze mbonera ahandi hose ngewe ndahaburiye. Icyo naje kubona nabonye igihugu cy'u Rwanda cyarafashe abaturage bacyo kirabagurisha kizana abanyamahanga. Uyu munsi rero umunyarwanda nta gaciro gifite, ahubwo umunyamahanga niwe leta iri gushyigikira. Kubera iki? Kuko afite amafaranga ari kuzana. Twe twagurishijwe tutabizi, kuko umuntu yigeze agurisha ifamu agurishanya n'abashumba. Ni ukuvuga ngo natwe uyu munsi wa none twagurishijwe mu ifamu n'abashumba twese. Ubu twabuze n'uwo duhembesha kuko uwaduhaye akazi ntabwo tukibona. Hari umugabo uherutse kujya kuri YouTube aravuga ati leta ni umubyeyi ariko uheka umwana amapyisi. Ni ukuvuga ngo narababwiye ngo ubutabera butinze bwitwa ubutareba, kandi hari ukuntu umunyarwanda aciye umugani ngo wicishije inkware ukwahahora kumanitse. Niba umuntu yaraje agafata umutungo wawe murimo muburana kandi igihugu cy'u Rwanda kivuga ko kigira amategeko, nge naje gusanga igihugu cy'u Rwanda nta mategeko kigira.